baza YEZU. Ngaha turaje nyagasani YEZU, twitabye ijwi ryawe kuko duhamaganga kuri buri munsi kugira ngo dukize. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure. Imana iradukunda, iraduhamagaye kugira ngo itugirire neza. Muri aka kanya baza YEZU, tuje muri iki kiganiro hanga kuri buri munsi. Nugera kuri buri munsi, ujye ufungura buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi. Buri munsi ubaze YEZU. YEZU akeneye kukubwira, YEZU akeneye kukwereka inzira nziza ugomba kunyuramo. YEZU akeneye kukubwira kugira ngo ubeho neza. Akenshi uzasanga tubaza ba muganga, abandi tukabaza abarimu, abandi tukabaza ababyeyi, abandi ndetse noneho bibi cyane tukajya kubaza abapfumu. Ariko guki nta mwanya ngiro kubaza YEZU. Baza YEZU mukristo muvandimwe, baza YEZU. Ngaha nyagasani tuje kugira ngo tukubaze. Hari ibibazo byinshi dufite, hari uburwayi dufite bwabuze umuti, hari ibibazo by'ingutu dufite byabuze ibisubizo. Muri aka kanya natwe turaje kugira ngo tukubaze. Nitukubaza turi buze kubona igisubizo, kuko YEZU uri igisubizo cya byose. Amen. Nawe muvyeyi baza YEZU, nta cyabuze kuri YEZU. YEZU ni igisubizo, umufite afite byose. Nawe baza YEZU. Iki kiganiro cyacu baza YEZU niho cyagenewe. Niba nawe hari ibibazo ufite byabuze ibisubizo, nawe ngwino koko wumva ukuntu YEZU agira neza, wumva ukuntu YEZU asubiza. YEZU nta na rimwe ashobora kunina, nta na rimwe YEZU ashobora gutumva. Icyo uvuze cyose YEZU aracyumva. Niyo mpamvu koko mbere yuko tugiye kumutakira, tumutakambire, tumutakire, reka tubanze tubumbure ibyanditswe bitagatifu. Burya mu byanditswe bitagatifu mubyeyi harimo ibisubizo byaguye, harimo ibisubizo igihumbi, harimo ibisubizo byinshi, harimo inzira nyinshi Imana yaduteguriye. Iyo ufite Bibiliya ujye uyirambura, buri jambo ryose ubonye ujye umenya ko ari igisubizo Imana yakwandikiye. Ariko ntabwo tujya kubona ijambo rimwe gusa, tujya kubona menshi, tujya kubona amagambo menshi harimo ibisubizo. Icyanjye nawe ni ukubangura amatwi ngo bangu, amaso ngo kano, ukanure umunwa ngo cwe, ubundi wumva ukuntu YEZU avuga, wumva ukuntu YEZU asubiza. Baza YEZU. Muri uku kubaza YEZU tugiye kubanza kuzirikana ku ijambo ry'Imana dusanga mu Evangelii Yezu Kristo yanditswe na Matayo umutwe wa 7 umurongo wa 7 kugeza ku 11. Dutege amatwi maze dukomeze tubaze YEZU. Mukristo muvandimwe baza YEZU. Musabe muzahabwa, mushakashake muzaronka, mukomange muzakingurirwa. Kuko usaba wese ahabwa, ushakashatse akaronka, nukomanze agakingurirwa. Mbese ninde muntu muri mwe umwana we yasaba umugati akamuhereza ibuye, cyangwa se yamusaba ifi akamuhereza inzoka? Niba rero mwebwe n'ububi bwanyu muzi guha abana banyu ibintu byiza, so mu ijuru azarushaho ate guha ibyiza abamusabye? Iyo ni Evangelii ntagatifu. Nimusabe muzahabwa, nimushakashake muzaronka, nimukomange muzakingurirwa. Reka nanjye nongereho nti nimubaze muzasubizwa. Amen. Nyagasani tuje kugira ngo tukubaze, kuko dufite ibibazo byinshi, ariko nta wundi wabisubiza usibye wowe Nyagasani. Dufite ibibazo byananiranye YEZU mwiza, ariko nta wundi wabisubiza usibye wowe YEZU mwiza. Mukristo muvandimwe baza YEZU. Mugabo mu rugo rwawe, mugore mu rugo rwawe, mwana mu rugo rwanyu, baza YEZU. YEZU aragusubiza. Ubuzima bw'umukristo hano ku isi ni ishuri, kandi buri ishuri ni ngombwa nyine ko twiga kugira ngo tumenye ubwenge. Akaba mwanditse mu Latini Seneca wavuze ati non scole sed vitae discimus, non étudions pas pour l'école mais pour la vie. Ntago twigira amasigara cyicaro ku ntebe y'ishuri, ntago twigira gusa gufata mu mutwe ibyo mwarimu yatwigishe mu ishuri, ahubwo twigira ubuzima. Twigira ubuzima kugira ngo tuzabeho neza turi kumwe n'Imana. Rero mwana baza muganga ngo mu ishuri higamwe abanyeshuri bw'ubwoko butatu. Umunyeshuri wa mbere ngo yitwa egoiste, ngo ni wa wundi udashobora kubaza ikibazo mu ishuri, akumva ko naza kubaza ikibazo mugenzi we bicarana cyangwa uwo bigana ari buze kumurusha, bityo agahitamo kwicecekera, ntazigera atera agatoki hejuru ngo abaze mwarimu amusiganuze. Uwo ngo egoiste nyine ari gushaka gutsinda wenyine, ari gushaka ngo abari wenyine koko uziga neza, amenye ubwenge, azitsindire ku giti cye, nta wundi basangiye umutsindo. Uwo bamwita egoiste. Umunyabugugu. Umunyeshuri wa kabiri ngo yitwa généreux, ngo ni umuntu mwiza, ni wa munyeshuri ngo ushobora gutera agatoki hejuru, kabone nubwo yaba yabyumvise akabaza ikibazo kugira ngo mugenzi we begeranye nawe asobanukirwe, kabone nubwo koko yaba afite ibisubizo, ari ukugira ngo koko na mugenzi we koko asobanukirwe.
ari ukugira ngo na mugenzi we atere imbere, wamwita genere, umuntu mwiza, umunyeshuri mwiza, wa wundi koko wiga akamenya ariko akanayihatira gusobanura mugenzi we akoresheje mwarimu, akoresheje ikibazo, baza mwarimu. Noneho ngo ubwoko bwa gatatu bw'umunyeshuri, c'est un savant, ni umushakashatsi, umuhanga nyine n'ushakashaka. Uwo mushakashatsi rero mu mwitondere mwumve igisobanuro cye, ngo ni wa munyeshuri, nirinze kuvuga ko ari umuswa, ahubwo bavuga ko ari umunyeshuri utabuzi ibintu byinshi, agatera agatoki hejuru kugira ngo agire ate asobanukirwe. Ngo umushakashatsi ntago ari umuntu uzi nyine, ni wa wundi koko ugenda ashakashaka, n'uwo nguwo koko umushakashatsi. Rero ntago bavuga umuswa mu ishuri mwa babyeyi mwe, bavuga umushakashatsi, kuko umushakashatsi nyine agenda avumbura uko abajije agasobanukirwa. Na bya bindi bavuga bati aucune question n'est bête, ntuzigere na rimwe wirengagiza ikibazo, kuko buri gihe cyose umuntu ubajije aba ari umusava nyine, aba ari umuhanga. Umuntu utinyuka akabaza ikibazo, c'est un savant, ni umuhanga, ni umushakashatsi. Ntago nyine ntukamwita umuswa. Tujya dukora ikosa tukita abacu baswa, ibicucu, ko badafite ubwenge, nyamara nta gicucu kibaho. Ahubwo uwo nguwo utabaza ubanza ari wakwita iryo zina. Reka twoye kumubariza, reka twoye kumutekerereza, hato nato tutaza kujya mu mubare we. Gusa hari imvugo igira iti utazi ubwenge abona zeru nyine, ashima ubwe, ariko ugasigara wibaza uti ko ntabwo afite se yashima ubwe ate kandi nyine nta nubwo afite. Ni ngombwa rero kubaza, kuko kubaza c'est question d'humilité. Burya umuntu ubaza ujya umutinya, kuko ntiwamenya icyo ahatse. Akenshi ashobora kuba umuntu wiyoroshya koko, genere, wa muntu mwiza, c'est un savant. Ese wowe muri aba banyeshuri ko ari batatu, égoïste, genere et savant, uruwuhe muri aba banyeshuri bombi mu ishuri ryawe? Wibikaho ibibazo n'ibisubizo byawe, cyangwa koko usangiza abandi, cyangwa koko urabaza kugira ngo umenye usobanukirwe hanyuma uzasobanure? Ibaze nawe muri aba banyeshuri ubwoko urimo. Iki kiganiro cyacu Baza Yezu kiraza kutuganisha kuri umunyeshuri wa gatatu. Ngewe nawe wasanga ariho duherereye, aho tugomba kubaza, ukabaza Yezu uko ugomba kubigenza mu buzima, tuzirikana ko turi abanyantege nke, turi abanyabyaha, nta nicyo tuzi burya, ariko tukazirikana ko Yezu afite ubuhanga buhambaye, nanone tugomba gushakiraho igisobanuro cy'umuhanga. Umuhanga cyangwa ubuhanga, umuhanga n'ushakashaka Imana agahunga icyaha, c'est fuir le péché et chercher Dieu. Ngo umuhanga ni wa wundi ko kugenda acukumbura akabaza ati Yezu mbigenze nte, Yezu ko mbwe n'iki cyazo ndabigenza nte. Ngo umuhanga, ngo umushakashatsi, c'est un savant, wa munyeshuri koko uri mu ishuri. Natwe abakristo bavandimwe tumere nk'abanyeshuri bari ku ntebe y'ishuri, narinjye kuvuga batazi namba, bakeneye gusobanukirwa kugira ngo bazasobanure. Kuko akenshi twebwe dukunze gushaka ibintu byo gusobanura ariko tutarasobanukirwa. Nirinze kuvuga ko ari ukwemera guke, ntuze kundakarira, ariko nanone iyo turi mu kiliziya, iyo turi imbere y'Imana, Imana biragoye ko twayisobanukirwa nayo, ariko ibyanditswe bitagatifu bidusobanurira Imana. Ni nayo mpamvu ko tugomba gushakashaka. Nimushakashake muzaronka, nimukomange muzakingurirwa. Eseye kugerageza rwose kugira ngo koko Imana ntabwo uzayibona wigaramiye, ahubwo Imana bigusaba kugira umwete, kubyuka mu gitondo na nijoro ugakomeza gushakashaka Imana. Ngo ubushakashatsi bwacu bw'uyu munsi buragira buti baza Yezu. Nawe mukristo muvandimwe uracyabaza Yezu, cyangwa urabyikorera byose ugafunga umutwe ukanangira umutima ngo ntacyo mbaza Yezu aha ngaha? Aha, uri wa munyeshuri egoyiste, ntushaka ko abandi hari icyo bamenya, ntushaka gukira. Iyo udashaka gukira, burya no gukiza abandi ntibyapfa kuza. Umuntu udashaka gukira se yakiza abandi atewe? Mukristo muvandimwe nawe baza Yezu. Muri iki kiganiro cyacu Baza Yezu tujya kuzirikana ku ngingo 3 z'ingenzi. Nyuma yo kutumvikanye ko turi mu ishuri ry'abashakashatsi, des savants, turi mu nzira, turi ku rugendo, turi gushakashaka Imana. Ngaho rero reka izi ngingo zacu ko ari 3 tuzitangire. Izi ngingo zose ziraryoshye, ariko iya gatatu yo ni agahebuzo uzi kwicunga. Reka duhere ku ngingo ya mbere. Ingingo ya mbere iragira iti Yezu arumva, arumvira, aranumvikana. Ntawigeze asanga Yezu ngo abure gusanganirwa nawe, ntawigeze amubaza ngo abure gusubizwa, ntawigeze akomanga ngo Yezu abure kumukingura, kuko abizirikaye muri Evanjiri. Na niyo mpamvu nawe umukristo muvandimwe, niba ushaka igisubizo baza Yezu. Ngo umunsi umwe ngo umwana witwaga Beni yigaga mu mashuri abanza, yari muto, ngo nyina yajyaga amujyana ku ishuri amuherekeje, bishoboke ko yatinyaga ko imodoka za kumugonga, nuko rero akamutwara akamugeza ku ishuri. Buri munsi ukaba ubuzima bwa buri munsi
mama wa Beni akamujyana ku ishuri. Umunsi umwe rero mama wa Beni aza kugira ikibazo cy'uburwayi ku buryo bitari bikumworohera kugeza Beni ku ishuri. Amaze kubona ko nta n'undi aza kwitabaza kugira ngo amujyane, afata icyemezo cy'uko agiye kureka umwana akajya ku ishuri. Nuko rero amwereka inzira yose aza kunyuramo. Arangije amuha agapapuro kandi kanditseho nimero, maze abwira umuhungu we Beni ati, umva rero mwana wanjye, genda ujya ku ishuri, uramutse ugize ikibazo mu nzira, dore nimero ya telefoni wahamagara kugira ngo koko igutabare. Nuko rero Beni yakira ka gapapuro kari kanditseho nimero umubyeyi yamaze kumuhereza, afata igikapu cyari kirimo ibikoresho by'ishuri, maze ajya ku ishuri. Ngo ageze mu nzira agira atya, ahamagara ya nimero mama we yamuhaye. Amaze kuyihamagara, mu mwanya muto cyane agiye kubona, abona abapolisi bageze aho ngaho. Imodoka yabo yahoreye, yaje ivuza amahoni bikomeye cyane, baje batabaye. Nuko ba polisi bageze aho ngaho nyine wo mwana yabahamagariye, baramureba bakayabona nta kibazo afite. Bishoboke ko batangiye kwibaza icyo umwana bahamagariye, bose barashoberwa. Nuko rero baramwegera ngo baramubaza bati, ni iki cyabaye? Ngo Beni arasubiza ati, umva, akabuye kangiye mu rukweto, none sindi kubasha kugenda, kandi mama yari yambwiye ngo ningira ikibazo nzahamagare kugira ngo koko bamfashe, none rero mumfashe, akabuye kangiye mu rukweto, sindi kubasha kugenda. Nuko ka mwanya ngaho nawe yibaze koko aka kana gahamagaye afande, aka kana gahamagaye umusaza w'amapeti, koko aka kana ntabwo kazisazira. Ngaho nawe yibaze koko baguhamagara ubusa nk'uku nguku, uri umuntu ukomeye ufite amapeti, aka kana kakaguhamagara gatinyuka kakaguhamagara ku bintu by'amafuti nk'ibi ngibi. Ngaho natekereza uburyo afande agiye kubigenza, niba aka kana gakubita urushyi, niba gatwara kajya kugafunga. Ibaze nawe ukuntu afande agiye koko kubigenza imbere y'iri byori rimuhamagaye. Nuko ngo afande, numve igisubizo gitangaje kandi gitunguranye. Nuko wa mupolisi na za nyenyeri ze arunama, afata rwa rukweto rwa mwana, akuramo ka kabuye, ubundi yongera aramwambika. Aba bapolisi koko bafata ka kana ka Beni bagashyira mu modoka yabo imbere bikomeye cyane. Nuko rero baragatwara no ku ishuri, bamugeza ku ishuri. Umwana ariga, Beni ariga. Yarangije kwiga, nanone baza kugaruka baramureba, bamusubiza mu rugo. Bityo koko Beni nta kibazo nyine yagiye kugira. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Uyu mupolisi y'afande utabara Beni aratwerekeza ku buvunyi bw'Imana. Concentration y'Imana ibiri hehe? Ibiri ku muntu uri mu bibazo, problematique. Ibiri ku muntu wahuye n'ibibazo. Bikanatwigisha ko nta kibazo na kimwe Imana isuzugura. Yezu nta na rimwe ashobora kugusuzugura. Ngewe umuntu nkanjye koko simple masumbuka que je suis, nshobora kugusuzugura. Nkabona ko ikibazo cyane n'ishingiro gifite. Akabuye koko kari mu rukweto, afande muzima akajya kugakuramo, yarangiza koko agaherekeza wa mwana. Koko afande koko atinyuke, afande koko n'ubwema bwe, n'ububasha bwe, n'ubutegetsi bwe, atinyuke koko ajye mu rukweto rwa Beni, ako kana gato kiryori nk'iryo amuhandura akabuye. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo nta kibazo na kimwe cyasha yiregagiza. Nubwo wabyita amafuti, ariko Yezu nta na kibazo na kimwe ajya asuzugura. Byose abifata au sérieux, car Jésus est sérieux. Ibintu byose Yezu abifata au sérieux. Uyu mupolisi twamugereranya n'Imana, nubwo ikigereranyo n'abari ikigereranyo, ariko twamugereranya n'Imana. Yita kuri buri kibazo cyose, nakagaho gatoya, nakakandi kari kukujomba. Imana koko igerageza kugakuramo hato utaza gusitara. Bityo ko ikaguherekeza, igakora ikintu cyose cyagushikamira. Kubera iki? Wayitabaje. Naho umukristo muvandimwe, baza Yezu. Icyo sabaje Yezu nta na rimwe ko uzashoberwa. Icyo sabaje Yezu nta na rimwe uzatambara amasa. Uzajya guciboneza aragucigatiye, aragutwaye ibisubizo ngo byose Yezu Kristo akagera ate akabikora kubera impuhwe ze. Baza Yezu mubyeyi. Nawe nugira ikibazo ku nzira ubaza Yezu. Ese mukristo muvandimwe, nawe ugira nimero yo mu ijuru? Ugira telefone koko ushobora guhamagaraho mu ijuru? Baza Yezu. Tekereza nawe essence, tekereza nawe iki kinyabiziga cy'aba polisi n'uburyo bwose kije gihoreye, kije gutabara akakana. Bigatwereka ko mu maso y'Imana nubwo waba uri gato, Imana ishobora gutakaza essence, igatakaze nanjye kuvuga ibintu byose ifite, ariko ije kugutabara.
kuko Imana yacu nyine iratabara, no mu bibazo iratabara, nguko Yezu Kristo aza mu buzima bwacu, aza no kudutabara, akemera agatakaza ibintu by'agaciro gahambaye kugira ngo azadutabare. Yezu Kristo aho guhomba yahomba, nibwo Yezu Kristo koko amena amaraso y'agaciro gakomeye ku musaraba kugira ngo aje kugucungura, gutabare, akugeze ku ishuri, wige, akurere, ukure, umererwe neza kubera ubuvunyi bwa Yezu. Nawe mukristo muvandimwe, baza Yezu, nta gisubizo Yezu yigeze abura. Niba udafite nimero mu ijuru, Matayo 7:7, ubaze Yezu, witinya ngo Yezu ni umwana mwiza, arumvira. Igihe cyose umuhamagaye arumva, yamara kumva agahita baduka nk'aho umupolisi akazaje gutabara. Rero yaje kugutabara koko, muranumvikana, agakugeza aho ushaka hose kugera. Ese ugiye he? Agahakugeza. Uravaho ryari? Akongera kugarura, kuko Yezu Kristo yumva, akumvira, yarangiza kumvikana nawe. Burya ikibazo dufite ntabwo dushobora kumvikana niba tutumva. Banza wumve, nurangiza kumva, wumvire nka Yezu, nurangiza kumvira nka Yezu Kristo uri ku musaraba, ubundi ubone gucungura abantu, ubone kumvikana. Nguko kuba Beni, igihe cyose watabaje Yezu, ati Yezu nkeneye ubufasha bwawe, Yezu mfasha. Baza Yezu rero, niba ushaka kuba Beni, niba ushaka guhabwa umugisha, baza Yezu. Nta rugendo ushobora gukora ngo rugende neza niba udatabaje Yezu. Akawe kaza kujya mu rukweto, ntushobore kugenda kubera iki? Banza utabaze Yezu. Yezu Kristo nayo mafuti, aucune question n'est bête. Nta kibazo na kimwe cy'amafuti kibaho. Aho gushaka kuba ari wowe umunyamafuti udashaka kubaza, egoiste que tu es, ariko Yezu we nta kibazo atinya. Gerageza umubazi, buri kantu kose ubaze Yezu uti Yezu, ko ngiye ndabigenza nte? Ko ngiye gusitara? Ko ngiye kugwa? Ko ngiye guhangayika? Ku bibazo bimbanye byinshi, Yezu nkora iki? Yezu nkora iki? Buri gihe cyose ujye ubaza Yezu. Yezu ni umwana mwiza, ntabwo ameze nkatwe twebwe tugundira, twebwe duhangana n'abandi, twebwe tunaniza abandi. Yezu arumva, arumvira, akanumvikana nawe, agakuyobora neza, kuko Yezu ni umunyampuhwe nyine. Baza Yezu mwana, nimusabe muzahabwa, nimushakashake muzaronka, nimukomange muzakingurirwa, nimubaze muzasubizwa. Amen. Ingingo ya kabiri muri iki cyumba baza Yezu iraza kwitwa isengesho. Isengesho ni ubwo buryo nyine koko buduhuza n'Imana. Nuwo murongo mwiza tugomba kunyuraho nyine. Nuwo muyoboro mwiza, niyo link tugomba kunyuraho kugira ngo tugane Imana. Ngo umurongo mwiza, y'inzira ya babeni, bagafata nimero z'ababyeyi, ba mwarimu batwigisha, babaganga, babandi bose batuyobora, rya jambo ry'Imana. Uwo ni umubyeyi koko uba uri kuguhereza link, akaguhereza nimero, akaguhereza adresse uza kubazaho zo mu ijuru. Mubyeyi ugira adresse zo mu ijuru. Adresse zo mu ijuru zimenye ute? Ukompoza ryari iyo nimero, cyangwa wasanga ko kuyihamagara ikakubwira ati ntishoboye kuboneka kubera iki? Wasanga koko uhamagara mu ijuru igihe ubereye nko mu ikabare, wenda ugahamagara mu ijuru uri mu business zawe, ariko ntizigere ufata akanya kugira ngo ugire concentration, ntuzigere ufata akanya ko guceceka. Mu ijuru burya nimero yawe kugira ngo ufatishe rezo, ufatishe connection, bigusaba ijambo bita silence, bigusaba ijambo bita guceceka. Kugira ngo uhure n'Imana bigusaba guceceka. Isengesho kugira ngo rigende neza ni umutuzo, guceceka. Uwo ugafata nimero umubyeyi yaguhaye, ugahamagara polisi, ugahamagara afande kwambwira uti umva ngize ikibazo ku rugendo, akaza igitaraganya akagutabara. Isengesho mu mutuzo, ugasenga neza. Ni kangaho ujye ukora meditation ugahura n'Imana koko. Ni kangaho koko ujye ushengerera adoration. Ni kangaho ujye ukora recueillement, kwiyegeranya neza koko kugira ngo umererwe neza. Akamvuga ugira iti il faut se dégager pour mieux s'engager. Ni ngombwa kwitazanura kugira ngo witaze, ubundi koko tuze, maze koko urushaho kwirekura, wirekurire mu Mana. Ikibazo cya meditation, tuzirikana ryari? Tubona akanya ko kuzirikana ryari kugira ngo ako kanya ko mbere nabasha kubaza Yezu? Ubaza Yezu ryari mubyeyi? Ubaza Yezu ryari? Hari inkuru bajya babara yo kuri mutagatifu Inyasi washinze abayezuwiti, agakora ibikorwa byinshi cyane ibikorwa byo kwegereza abantu Imana. Ngo nuko umunsi umwe ngo bishoboke ko bari abashotoranye cyangwa abakonteresigise ntawamenye, cyangwa abantu nyine babandi koko babaza abasava bashaka kumenya igisubizo, bari mu nzira yo gushakashaka. Twizere ko bari abashakashatsi de savant. Ngo nuko rero baramwegera baramubaza bati ese Inyasi, nk'ubu koko papa aramutse agutumijeho muri aka kanya agakubwira ko umuryango w'abayezuwiti wamaze igihe kirekire utekereza ukaza kuwushinga bigakunda, nk'ubu papa agutumye agakubwira ati uyu muryango rero
tugiye kuwusenya birarangiye, umuryango nje gukumenyesha ko ngiye kuwusenya, ntabwo uzongera kubaho. Inyasi wabigenza ute? Bishoboke ko bari bategereje ko abwira ati nahita nivumbura ngahita ava muri kiliziya gatolika ngashakisha uburyo nayisenya nanjye. Bishoboke ko ari cyo bari bategereje. Nuko Inyasi ngo arababwira ati irimo sufi un quart d'heure pour méditer, ngo bizansaba nk'iminota 15 gusa kugira ngo mbitekerezeho, mvure na Yezu, nganire na Yezu, mbaze Yezu, ngisha inama Yezu uko nakwitwara muri icyo kibazo kizaba cyabaye. Un quart d'heure mubyeyi, iminota 15 mbere ya Yezu. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. No mu bibazo by'ingutu na bya bindi udashobora kwihanganira, ni wibuka aka kantu mugiye ugacaho karongo ukabanza ukabaza Yezu uti Yezu, ibintu nashobora kubyihanganira, Yezu ari wowe wabigenza ute? Yezu mbigenze nte? Yezu ko bagiye kumburabuza, Yezu ko bagiye kungubita, Yezu ko bagiye kunyica, Yezu ko bagiye kundimbura nk'igiti n'imizi yacyo, Yezu mbigenze nte? Yezu nakora iki? Aha, muri iyo meditation, muri adoration uzakora, uzabonamo igisubizo, kuko Yezu ntabwo ashobora kugutererana igihe nawe wamwitabaje. Icyo gihe uzabaye beni, je serai beni. Nanjye koko igihe nabajije Yezu mbaga umugisha, mba beni, mba mugisha. Kubera iki? Kuko Yezu Kristo nyine akunda bamubaza. Akandirimbo turirimba igira iti Yezu agira impuhwe nyinshi, ntiyanga bamusanga, akunda bamwegera, bakamusaba ibyo bakeneye, tumuhabwe twese mu karisiya ye. Amen. Yesu akunda bamwegera, Yesu akunda bamusaba. Matayo 7:7, Yesu akunda bamusaba, kandi uwamusabye wese aramusanganira akamusana. Diverbe sanare, gusana nyine, soanye sanare, gusana. Nawe rero mubyeyi umva, ikibazo cyose ujye ubaza Yezu, baza Yezu, nibwo uzaba beni, benedictus, benedicta, uhawe umugisha, kuko Yezu Kristo aguhereza umugisha ku byo wamubajije nyine. Baza Yezu muri meditation, adoration, akanya byibuze ugafata akanya mu gitondo, akaza kose uhe nako baza ubaze Yezu, ubundi uzarebe ko Yezu agusubiza. Ntabwo Yezu ashobora gutinya kugusubiza, ntabwo Yezu ashobora kwanga kugusubiza, kuko Yezu akunda nyine bamwegera bakamusaba ibyo bakeneye byose. Tumuhabwe twese mu karisiya, ukarisiya nka adoration, gushengerera tugahura na Yezu. Irimo sufi un quart d'heure, bizansaba nk'iminota 15 gusa. Niba afite ikibazo ibintu bindemereye, bizansaba nanjye iminota ingahe? Iminota 15 yo kubaza Yezu. Reka tujya ku ngingo ya 3. Ingingo ya 3 iraza kwitwa ahantu Yezu yaguhera ibisubizo, le lieu, l'endroit. Aha ngaha rero buri wese no kumenya ahantu ajya ahurira na Yezu, ariko biragoye ko nakubwira ahantu wahurira na Yezu nta ntamwe urahurira na Yezu. Biragusaba rero experience ndende yo kuba byibuze nawe hari ahantu wigeze uhurira na Yezu. Ushobora guhurira nawe mu ngoro, birashoboka, kimwe no kwahurira nawe ku nzira. Ushobora no guhurira nawe mu nzu yawe, ushobora no guhurira nawe ku buriri bwawe, n'ahandi henshi cyane, mu ishuri, ku kazi, aho Yezu Kristo nyamara bahari. Ariko umukristo mu busabanira Imana bwe niwe wenyine ushobora kumenya neza concentration y'ahantu Yezu bashobora guhurira nawe. Harimo bazakubwira bati ngiye duhura na Yezu igihe mbonera ibisubizo ni mu gitondo mbyutse. Undi akakubwira ati iyo ngiye kuryama hari ahantu nyura nkabaza Yezu. Undi azakubwira ati hari igihe mba ndi kwitemberera nkumva Yezu arambwiye. Undi naza kubwira ati hari igihe mba nsinziriye nkarota nkaza kubyuka nabonye igisubizo. Undi azakubwira ati hari igihe nanjye mba ndi mu ishuri, igihe cyose ndi mu ishuri nkabwira Yezu ati kano karananiye mfasha, Yezu ahitaza. Buri wese afite experience y'ahantu ashobora guhurira na Yezu. Icy'ingenzi ni ukubuhazi kandi ukamenya buri kibazo cyose aho ugitwara. Gusa ndantu hazakura imbere ya tabernakoro mu gushengerera niho hakomeye cyane. Akamugani wa Nyasorora ati irimo sufi un quart d'heure de méditation, ngo bingombera byibuze iminota 15 mbere ya Yezu ndi kumuganiriza, ndi gushengerera. Nawe mukristo muvandimwe ujye uvuga uti hari icyumba uko biri kose Yezu afite kirimo ibisubizo byanjye, hari icyumba Yezu yateguriye kirimo ibisubizo koko ashaka kumva. Ese wowe ufite icyumba uhuriramo na Yezu, l'endroit de rencontre, aho uhurira na Yezu Kristo, icyumba uhuriramo na Yezu Kristo. Umunsi umwe ndi ku rugendo nigeze guhura n'umubyeyi, turaganira, ambwira ikibazo afite cyo kubura urubyaro. Nuko rero andebamo icyizere gikomeye cyane, mu gihe ntari gutinyuka ngo mubaze uko byagenze. Burya hari ubwo tubaza abantu uti byagenze bite kugira ngo uru rubyaro, ntabwo nari gutinyuka kubimubaza. Ariko umubyeyi aratangira aranyigisha, arankomeza,
arambwira ati padiri rero ujye usengera umbarize Yezu icyo nakora kugira ngo nanjye mbone urubyaro. Nuko rero nkomeza ndikiriza. Wa mubyeyi arongera arambwira ati umva rero padiri, nzi neza ko Yezu Kristo afite nk'icyumba cyuzuye abana, ubu se Yezu gufatamo umwana umwe kugira ngo amumpereze byamunanira. Ndabizi neza ko Yezu Kristo igihe kizagera koko akampereza umwana, kuko afite icyumba cyuzuye abana. Ntabwo Yezu Kristo azabura umwana umwe ampereza muri abo bose afite. Nuko rero ku mutima umva nahise mfatwa n'ikimwaro, kuko ngiye numvaga afite n'ubwoba bw'iryo jambo vuze. Ariko nkomeza nanjye gusaba ati Yezu Kristo uzafashe uyu mubyeyi umubwire icyo agomba gukora kugira ngo koko umwibuke umuhe urubyaro. Ariko nubwo navuga iryo sengesho nawe akarivuga ku giti cye ntawamenye n'abandi benshi bamusabira, ntabwo bihagije ko nabaza Yezu ngo hasigaje iki ko agikora. Ntabwo ari uriya mubyeyi usigaje ngo ubone icyo akora, ahubwo ni Yezu n'ubundi ku mpuhwe ze ugira atya koko agatanga igisubizo ku gihe gikwiye bitewe n'icyo ashaka, ku mwanya ashaka n'igihe gikwiriye. Uzi ko igihe cyaje kugera hashize nk'umwaka gusa, wa mubyeyi numva arambwiye ati padiri dushimira Imana, Imana yampaye urubyaro, Imana yaje kumpa umwana. Amen. Kubera Imana natahanye iki? Natahanye icyizere cyo mubyeyi koko. Numva afite ikimwaro ukuntu ndi padiri, nkumva aryo akamukomeje, ariko nkumva koko aranyigishije bikomeye cyane. Yezu afite icyumba kinini cyuzuye abana, ubu koko Yezu Kristo yazabura umwana umwe ampereza muri bariya bose afite? Amen. Baza Yezu mu Kristo umuvandimwe, umubaza ikibazo cyose waba ufite cy'ingutu, Yezu Kristo nta n'umwe asubiza inyuma. Baza Yezu azakubwira. Ntabwo Yezu Kristo azigera dutererana. Nawe rero ufata ingamba zo kubaza Yezu, kandi ntugatinye. Kabone nubwo koko wabona utabyumva neza, genda umubaze nyine. Naho ububasha bwacu bugerera, naho ubushobozi bwacu bugerera ko dutumva ibintu, ariko buhoro buhoro wamwegera ugenda ubyumva, kuko ni Yezu Kristo udusobanurira. Ntabwo ushobora gusobanukirwa neza niba atari Yezu Kristo ugusobanuririye. Yezu afite icyumba cyuzuye ibisubizo, Yezu afite icyumba cyuzuye imiti, Yezu afite icyumba cyuzuye abana, Yezu afite icyumba cyuzuye ibisubizo. Ntabwo uzamusanga ngo abure kugusubiza. Baza Yezu mu Kristo umuvandimwe. Hari undi mubyeyi wigeze nkomeza ku rugendo anyigisha ikintu gikomeye cyane. Ubwo numvaga ko yibagiye ibyangombwa twari tujyanye ku rugendo, amubwira ngo ese mubyeyi uyibutse ibyangombwa? Nuko wa mubyeyi aranseka, nibaza impamvu ari kunseka. Icyo gihe nari padiri tujyanye ku rugendo, arambwira ati umva rero padiri, njye sinshobora kwibagirwa ibyangombwa. Ngira amatsiko ati kubera iki? Njye igihe cyose njye gufata urugendo, igihe numvise ko nza kwibagirwa, mbwira Yezu nti Yezu uze kunyibutsa ibi byangombwa, Yezu uze kunyibutsa iki ngiki. Umva ntabwo nongera guhangayika, Yezu arabikora. Njya gucya nkabona koko ntegeze mbyibagirwa. Ngiye kureba nsanga ahubwo ari njye wari wabyibagiwe, ari njye wari wabisize. Neza isoni zirankora, ariko koko mfata isomo ko nanjye nzajya mbwira Yezu uti Yezu uzanyibutsa ibi byangombwa, Yezu uzanyibutsa iki ngiki, Yezu uzanyibutsa iki ngiki. Uko biri kose nyuma umva usibye ko nakwibagirwa, nkibagirwa kubaza Yezu no kumuha izo nshinga no kwaza kunyibutsa. Ariko ubundi Yezu igihe cyose nanjye namubajije, umubyeyi yaranyigisha bikomeye cyane, aho uri ni wubahwe. Igihe cyose nanjye ngiye gukora nk'urugendo, ndi gukora nka bagaje, mbwira Yezu ati Yezu kunyibutsa iki ngiki, Yezu umfashe sinze kubagirwa iki ngiki. Bikaza kurangira koko byose bijyanye kubera Yezu. Mubyeyi ujya kubaza Yezu ku rugendo, iyo ugiye ku rugendo baza Yezu n'igihe cyose ubona uza kwibagirwa. Erega turabanyantege, turi n'abanyabyaha, umutwe wacu hari byinshi utakwakira. Ariko niwemera ukabasava ukamushakashatsi nawe umenye ko uzashaka Yezu nyine akwiyereke. Baza Yezu. Mu kurangiza ikiganiro cyacu, nawe uko kuze kureba inshuro zose ujye ubaza Yezu. Iyo uhagurutse mu rugo ubanza kubaza Yezu, iyo ugiye mu modoka ubanza kubaza Yezu. Ariko se mubyeyi wizeye iki? Wizera iki gufata imodoka ukayigendamo utigeze na rimwe ubaza Yezu, utigeze na rimwe ubwira Yezu by'urugendo rwawe? Koko waba wizeye ute? Wari uzi ko Yezu Kristo akugira beni nka wa mwana twumvise haruguru? Yezu Kristo akaguha umugisha kuri urwo rugendo ugiye gukora. Kubera iki? Ntabwo ari uko nyine warabimusabye akesha aranabyibwiriza, ariko nta karusho kubimusaba ati Yezu mpoze urugendo ube hafi yanjye, Yezu ngiye ku rugendo tujyane, Yezu ngiye ku kazi tujyane. Buri gitondo ukibutsa Yezu ukamubwira uti Yezu ibi bize kubinkorera, Yezu ndabona ibi ngibi bindambiye, Yezu ndabona ntacyo nabikoraho. Ndasoza nkubwira ibanga rikomeye ry'ubusabanyiramana na Yezu. Iyo koko usabana na Yezu ukuntu koko bikugendekera, uramubaza nyine akaza. Ndakubwira amagambo y'umuhanga yavuze washoboye gusabana n'Imana. Yaravuze ati burya mubyeyi, niba ushaka amahoro, niba ushaka ibisubizo, nijoro
nujya kuryama mu buryo bworoshye ujye ugishyira ku gapapuro ibibazo byawe, urutonde rw'ibibazo ufite, nurangiza ubwire Yezu uti Yezu ibi ngibi aba ari uza kubimenya, Yezu ibi ngibi byananiye, Yezu ibi ngibi nta na kimwe nakwishoboza, Yezu ari wowe wabigenza ute? Ubaze Yezu na nijoro umubaze, umva uzajya kubyuka ubone uri koga mu bisubizo. Kubera iki? Bya bisubizo bisigiye Yezu, wowe wagiye kwiryamira, Yezu arasigara arwana na by'ijoro ryose. Ngiki cyo Yezu Kristo kimushimisha. Umva wowe ushobora gusinzira 28 kuri 28, ariko Yezu 28 kuri 28 ntasinzira, ahubwo bari gukora, ari gukora kuri bya bibazo byawe, ari gukora kuri bya bindi wamutuye. Rero bya bitangaje kubona ujye uryama ntusigire Yezu umukoro. Yezu burya n'umunyeshuri mwiza, asigara gukorera imikoro yose ku ishuri baguhaye, agasigara asubiza bya bibazo byose wamusigiye. Bya bitangaje niba nta kibazo cy'umusigira wowe, bya bitangaje niba wowe ujya wiryamira gusa ukiryamira. Ariko se waza wasinze ukibuka ko gusanga Yezu, waza wasandaye ukibuka kumutabaza. Akesha benshi twebwe wowe nanjye wasaga turimo impamvu tutabwira Yezu byacu, wasanga ruko nza nananiwe, nza nabishe, nza nabihiwe mu mutwe byivanze, ibiyobyabwenge byenda kunsandaza umutwe. Aha icyo gihe ndakubwiza ukuri, wakwibuka se gutabaza Yezu, ariko umutwe nuzaba koko, umutwe wako koko nuzaba uri maso, ndakubwiza ukuri ntabwo uzatinya gukomanga, ntabwo uzatinya gusaba. Matayo 7:7 ntabwo uzabitinya. Kubera iki? Uzumva nyine Yezu Kristo ari we buhungiro bwawe, uzumva Yezu Kristo ari we gisubizo. Wumve ko ikintu cyose wakimubaza, kuko nta kibazo Yezu Kristo ajya asuzugura, nta n'uwasuzugura usibye njyewe nawe, kubera kwiyemera kwacu, kubera kwirata, kubera ubusirimu bwacu wowe, kubera ubasha dufite twumva twakandagira bagenzi bacu. Ariko Yezu Kristo n'ababana bato ba Beni arabasanga, akabasanganira, ubundi akabaha umugisha, kagara tugende neza, urugendo rwiza, ugera amahoro, ugaruke amahoro. Yezu Kristo akagutwara kugeza nubwo gize ate akugaruye. Kubera iki? Wahawe umugisha nyine na Yezu Kristo. Umuntu wese watinyutse akabaza Yezu, ako kanya directement ahita haga umugisha. Iyo wavuze izina rya Yezu, ako kanya directement wahawe umugisha. None se urabura iki mubyeyi ngo usabe Yezu? Urabura iki ngo ube Beni? Urabura iki ngo nawe koko Yezu Kristo akumurikira ubwenge bwawe umurikire? Urabura iki? Nuko rero nawe ufata umugambi, buri kintu cyose ubaze Yezu. Urugero rwose ujya gukora ubaze Yezu, ibibazo byose wagize baza Yezu, aho unyura hose ubaze Yezu. Wajya kuryama ukabaza Yezu, wajya kurya ukabaza Yezu, wahora n'ikibazo ukabaza Yezu, wahora n'igisubizo nabyo ukabanza ukabaza Yezu ati Yezu iki ni wowe ukinyoherereje cyangwa ni se cy'uri gushaka kwitambika mu bana wacu? Baza Yezu buri munsi, baza Yezu buri munsi, baza Yezu. Mwese Imana ibahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko na Disilasi wa Diocese ya Cyangugu.